Madamu, Nkubita mabuja, nakosore mabuja, sankubita. Wasaze cyangwa? Urumva ufite imbaraga zo kunkubita? Banza udebe hano. Yeba, umva. Reba hano. Reka Reba hano. nkubwire. Aya mazi uri kunywa, Reka wari nkubwire. wishyuraho fagitire n'umuserege? Reka nkubwire. Wari wishyura Uzi ko fagitire ushobora n'umuserege? gusohoka muri iyi nzu? Ngo ribu, ngo warya ngo ihana. Uzi ko ushobora Ubwo gusohoka muri iyi nagukubita. nzu? Genda ukuremo iyo myenda vuba. Cicwa hano. Eh. Cicwa, ndi kuvuga ngo iki? Uri kuvuga ngo Impamvu bavuga Rukundo wamiriye sanga n'ababandi bafite ibisebe bikeneye komorwa, genda ubarebe wumva uburyohe bwawe. Mana yanjye, umva, uzi ko nanjye nabaye inzobe this way? Reba mabuja yiwe yambaye. Mana yanjye, kuko nanjye ndabona vuba ngaha ndibuze kuba mabuja, kuko bambara neza bikabije pe. Ahubwo uyu nguyu ndabona umbereye. Mbega mubi! Umva se, njyewe ntabwo nabyemera. Iwacu ni kure, ni kure. Nazengurutse Nyabarongo zose ebyiri, nari nzi yuko nazo nazaba mu cyapa nyine, birarangiye mbaye inzobe. Ahubwo abakene bo mu rugo bo mu cyaro ntabwo nzongera kubiteza pe, nangabije. Bana yanjye, umva, ibi bintu ngo byitwa noneho ni TikTok, ndaje nyitwike. Njya mbona ngo harya ni bande ba harya? Uyu bamwita Judith, nawe ngiye kuba we ku buryo vuba aha ngaha tuzamera. Umva, ntabwo bazanyura pe, ibi ntabyo, ntabyo. Urabona igihe nahereye mfata isuka mpinga, mpinga, mpinga pe, nari mbinaniwe pe. Umva, n'amagambo mbaye menshi akamaze kumara. Ewana, ntakize, ntakize pe. Noneho ibintu byo kongera ngo gukoropa, ngo gukora ngo intebe, ngo kumesa, oya, ntabwo ari ibyanjye. Ubu ngubu ngomba kujya muri salo nkamera nk'uriya mukobwa ndi kureba muri filime, ku buryo buri munsi nzajya mbyukana makeup, nkajya kwikoresha inzara, dore nta n'inzara mfite. Mabuja nawe ku buryo azajya abona ejo bundi akajya abona rwose ntabwo tukiri mu rwego rumwe. Mana yanjye, ubona batangira no kumuforominga we ye. Mana yanjye, ubu utaraje Kigali rwose ntabwo azamenya ibi ngibi ibyo ari byo. Wese ko ndiba kwikanga. Ari Niba neza. Wabaye iki? Ufite ikihe kibazo? Urabona nta kibazo se mfite? Aho ukoze kuri kuza umwanga, ni ikihe kibazo wowe ufite? Akazi bakwirukanye? Niko muko, wasaze? Uretse kumvugisha waga. Wasaze? Ufite ikihe Mbanza kibazo? musukire ku mazi umwe wumve, ndumva ari wowe ugifite. Banza umanure umuhogo wumve neza. Wasaze? Niko ndi kukubaza. Ese kuri Wasaze, wabaye iki? kumwanga, urabona nabaye iki? Hmm? Nabaye Ese iki? ubonye se kugira ngo ndi gukina nawe? Eh, habaye iki? Jyanira izo nkweto, genda unzanire inkweto. Eh, Genda uzane inkweto Urabona we icyondo kiriho, ngo ngewe mujyanire inkweto? Wese nta maboko ufite ngo uyijyanire? Mbabara nkagukubita. Nkubita ngaho, nkubita mada. Nkubita mabuja, nakosore mabuja, sankubita. Wasaze cyangwa? Urumva ufite imbaraga zo kunkubita? Banza udebe hano. Yeba, umva. Reba hano. Reka Reba hano. nkubwire. Aya mazi uri kunywa, Reka wari nkubwire. wishyuraho fagitire n'umuserege? Reka nkubwire. Wari wishyura Uzi fagitire ko ushobora n'umuserege? gusohoka muri iyi nzu? Ngo ribu, ngo warya ngo ihana. Uzi ko ushobora Ubwo gusohoka muri iyi nagukubita. nzu? Genda ukuremo iyo myenda vuba. Cicwa hano. Eh. Cicwa hano, nca hano vuba. Ngiye njyana. Nca hano vuba. Icumu memba Shaka ntabwo ari byo vuba. byatuma ungendesha ukumva, urumva? Ese wikanze iki? Urabona Wikanze iki? Urabona nikanze iki? Wikanze iki? Urabona ameze gute? Ndi umuntu. Waretse kuntesha umutwe? Urabona watakaye, ndabona uriho. Ahubwo wowe ureke kwitesha, siko? Twubahane. Ako none ubu si winara, ndi umusazi? Twubahane. Ibintu ndi kubona Twubahane. Ni filimi. Manuka. Rwasaze. Ushobora kuba uri mu muhanda ugenda cyangwa uraryamye wamuganira Ndi kurota cyangwa ese waretse kuntesha umutwe? Mwajya mureka gutuma ngira amahane. Ntashakaga kugira amahane, wambabariye. Uraya n'isamani ugenda. Umuntu wese afite stress, yarushye, nawe ujya kumwongerera indi stress. Wambabariye ko ubizi ko ngukunda kandi nkubaha? Wambabariye ko waretse kuntesha umutwe? Ngenda. Waretse kuntesha umutwe, waretse kunsaza. Ndaguhemba ngo nanze kuguhemba? Ku kazi wanyu banze kuguhemba, ntabwo ari byo baguhemba mu 10,000. Ntabwo naguhemba pe, ahubwo nibo bana. Ese ufite ikihe kibazo? Nese urabona afite ikihe Ese iyi myenda kibazo? wayambitswe nande? Avaho guta. Iyi myenda wayambitse- Urabona ukuntu uri kuyihina we? Nayiteye hasi Wasaze. binteye. Wasaze. Urabona nasaze? Urabona ndi umusazi? Erega wambaye imyenda yanjye, uricaye mabuja. Ahubwo Muko, uretse wikanze iki? Uri kumbona? Ndetse wikanze iki? Hmm? Ndetse wasaze. Ndetse njya kuba mabuja ntabwo byambere ubu nkubwira ati Byakubera, ndabizi wanzaniye ko uzana- amazi. Ndetse sinabigukorera. None. Ntayo naguha. None. None ufite ikihe kibazo? Urabona mfite ikihe kibazo? Cishwa hano, cishwa hano, ujya gukora. Ca hano ujya gukora Naho ibyo bintu. ngiye. Genda ukuri ujya Naho gukora ibyo bintu. ngiye. Nazana ikibiriti nkagutwikana nayo. Warayiguze. Nazana ikibiriti Iyi ni umugabo wayiguze, ntabwo ari wayiguze, siko? Chéri, njya kuyigura twari turi kumwe. Ni umugabo wayiguze. Warabibonye ko ariwe wishyuye? Ndabizi neza ko ushobora kubaza neza. Yabikubwiye. Ahubwo se Mwaganiriye. wambabarira ugakuramo n'iyo yawe nkajya kuyipima nkareba ko yambera. Ese nkwice? Wambabariye, Umufashe kunyicara. Cishwa hano, cishwa Nakubwira hano. ati ndekura. Wanshinze we, nakumena. Nakubita wirukanwa, irukanwa. Inkwawa. Cishwa hano, wanshinze we. Umva nkubwire, umva igihe nahereye. Cishwa hano, cishwa hano. Ni wowe Igihe nahereye. wihanganye. Uzi imyaka nkurusha wowe? Uzi imyaka nkurusha? Ibyo se birandeba? Uri kunsuzugurira. Ntabwo bindeba. Uzi ko ari njye wakuzanye hano? Sureba umwenda wawutoheje. Uzi ko nakwirukana ugasubira Utazongera iwanyu? kwambara undi mwenda, siko? Ni wowe ngurira, ni wowe ngenera. Ni umugabo wawe, ariko ushobora kutazongera. Chéri, turamusangiye. Ntabwo nsangiye nawe umugabo. Waramuroze cyangwa ufite ikihe kibazo? Wumva mubwire wadara, twubahane, twubahane iwacu. Ngaho ca hano, ca hano. Naho ugende ukuremo. nshiye, naho Ukuremo. nshiye. Ni kure, kuremo usohoke Tugende. cyane. Ntabwo nkurire. Sibyo? Ntabwo Ariko ufite gahunda ntashye. yo Ntabwo gutaha. ntashye. Hano bashyize- Ntabwo ntashye. Bose wanjye mubwira amenyaho amazi yisanze nicaye mu nzu. Ako hari ndebera nawe ibintu yakoze we, ndebera. Iki se nabirenze? Ndebera, yambaye imyenda yanjye, aricaye, ari muri televiziyo. Ndanamubwira ndaje, nta n'ikintu na kimwe arakora. Nciye hano mu byumba hose, nzengurutse mu byumba hose, nsanze n'umwana ntabwo araryama. Nese. Ntiyanatetse. Mvuye mu gikoni nsanze ntiyanatetse. Nje kugira ngo basi yagize n'ikibazo yanarwaye, ngeze muri salo ntunguwe no kuba musanga aricaye mu myenda yanjye, yashyize akaguru ku kandi hari Ubwo se wariye? atanatetse, nta n'ibyo kurya bihari, n'abana ntiyabaga, n'umwana ntiyigeze amugaburira. Bose hakanjye wumve. None Kuba nambaye imyenda nta kibazo. Uretse kuba wambaye imyenda, niki cyakubujije guteka? Njyewe nakubwira ati 10,000. Umwana ari he? Umwana ari he? 10,000. Niba wabirambiwe se wasezeye ugataha? Naho se njya hehe? Njya Akakuboneza. hehe? Si wowe wanzanye, nta nubwo ugomba kunsora. Noneho ibi nibyo bigezweho. Uzahaguma Na boss kugeza ryari? abyumve, ibi nibyo. Noneho ntabwo nzigera mpava. Nawe nyumvira, umva nawe. Ntabwo nzigera Nyumvira. mpava. Mbese muri ibyo byose ikibazo ni ikihe? Ikibazo kuba yifuje iyi kanzu, sibyo? Niba yayifuje nta kibazo, agenda ashaka iriya kanzu nakayimuhaye, sibyo? Ariko ntamuhaye imyenda ngo ayifure, niyanura yambaye, sibyo? Ni ikibazo gikomeye. Ahubwo ntaranamukubita. Ahubwo se Kutamubwiye ko nanagukubise urushyi se? Kunkubita? Kutabimubwiye? Reka mbimubwire, yanankubise. Yaba umuwe iki se? Kiki. Hano uzi amagambo ari kumbwira? Uzi amagambo yabwiye umukobwa? Uzi ko wagira ngo ntabwo azi ko muruta? Basi niba utananyubashye, wakubashye umuntu ukuruta. Niba utubashye, wakwubashye umuntu ukuruta. Kuba uri mabuja nanjye nakureba mu siko. Wamubera, ntabwo Kandi mbihakanye. ingana gusa, siko? Ntabwo mbihakanye. None kuki ugiye Ariko muri aka kanya kuvangura? wisuzugura, sibyo? Ne kugusuzugura si ducisha make. Nyubaha. Twubahane, Nyubaha ko twubahane. ndi mukuru. Nanjye nyubaha, nanjye Uzi nyubaha. imyaka nkurushaho? Iyo ari yo yose. Kandi nyumvira no kuri Iyo ari yo kumwana. yose. Uzi umwana wagira ngo bamuroze. Hafi mumurangira. Ese abana banjye bari- ibyo ari byo? Abana bose ngende bashinzwe. None se Nese ko wamubasha. Wabajyanye he se? Nabajyanye he? Uziko amasafuriya yose yogeje atereka hariya, ntiyigeze anateka, n'abana ntabwo baryamye. Umwana wanjye ari he basi? Hano ni Umwana muri wanjye. resitora kugira nateka. Iyi ni resitora ngomba kuzana n'icyo bamaze. None se waje hano gukora iki? Waje hano gukora iki? Ntabwo naje guteka buri munsi. Ngo waje gukora iki? Hmm? Kwicara ukora filime, ukambara imyenda yanjye, ugashyira ukuguru ku kundi, ukareba televiziyo. Nuko ahubwo nanakubwira ukanyimukiriza iyi myenda, ndabona watoreje cyane. Nyumvira. Sijya kubwira, ntabwo byumva se nyine ntiwayimukiza, cyangwa se ntiwagenda ukitekera ubwawe. Urashaka iki? Wa mungu agira gutya, tureba inzara baratetse, reka ko si ako abagore mu mujyi namwe ubu. Simbona usigaye ndusha gusiga mbere. Reka nyine mubwire. Reba usigaye Wabibonye? ndusha. None se waratera umusirimu nyine? No kuba ari umusirimu ibyo bitwaye iki? Noneho Ntacyo bintwaye, nigeze mbikubuza. Wowe waziciye, niwe ugomba kujya mu gikoni ugakuba amasafuriya, kuko nanze bafite izanjye zavunika. Sinjo. Awe. Iteze. Hano uri kumushyigikira, siko mbona wabiciye amaso, wansuzuguye. Nese ubundi muri mu cyumba? Ko mbona wansuzuguye binateye Ntabwo isoni. wagiye guteka, wowe tuzajya kwitekera. None mu gihe ntaraha, iyo utaraha ngaha nagutumye, ntabwo usanga nagutekera. Ibyo utegeye birandeba, uru ni urugo rwawe, ntabwo ari urwanjye. None se abana barihe basi? Nese njyewe ubashinzwe warababyaye? Hano mwaretse kunsaza, washinzwe, genda ushakira abana, genda ushakira abana. Mbashaka mbajyana, mbashira he, mbashira? Wamushyize. Nese abo nabyaye ntawe nigeze mbyara, uwo wamubyaye. None se niba utaramubyaye, namugusigiye ngo umukoreshe? None wamusize nyine ngo azenguruke Hari inzu uzi ko yawe. umwana adahari. None None se wowe ushinzwe iki ubundi? Ubundi aba Aho hantu ntabwo uba uzi ko wagiye. nari nagiye. Uba wagiye he ko ari nayo yawe? Ese ntabwo uzi ahantu nari nagiye? Ese ushinzwe kumenya aho nagiye? Uba wabyutse Ushinzwe kumenya wiporotokora, aho ugiye. wisiga ngo uragiye ngo ngutekere. Reka reka, nanjye aho ujya uniza makeup wisiga, nitugenda tujyana. Si uko se? Njye se naje kujyana nawe? No, uri umukandara wanjye? Ndi ngo guke, uri iki cyanjye ku buryo ngenda ngendana nawe? Bitekerezaho neza icyo nicyo. Uzi ko wasaze? Ahubwo ni wowe wasaze. Uzi ko wasaze? Ni wowe wasaze, urifata ukamenaho umuntu Ngo amazi. ntabwo usohoka muri uru rugo. Ntabwo nsohoka. Ntabwo usohoka. Ntabwo nsohokamo. Mpamagare ari bizi kujyane, mpamagare polisi ariyo ikujyana. Akira ngufashe, ushobora kuba nta Ese mukwaye amatelefone wayakuye he? Nuratangira no kumbaza ngo nakuye telefone. Amatelefone wayakuye he? Urumva 10K yawe, 10K wawe ejo bundi phone. Telefone si yo ngiyo igura 10,000. Nuko rero ntabwo bikureba. Uzi ko ngiye guhamagara abanyerondo bakaza kumukura hano? Eh? Hano uzi ko nibuhamagara abantu baza kumukura hano? Ndetse ko mbona yigize inshinzi, noneho yahindutse, bakuroze wabaye. Urabona wandoze. Se uriya atari muzima wowe? Abo se iyo myenda itanamubereye aho? Nayigumane, sinakubwiye ngo yikuremo. Reba n'ifoto Jane Paul. yifotoje ina, ariko njya he n'ahandi urabona pe nifotoje neza. Reka byakuneje. Utamenera phone yari amenze. Hani ngombwa iki? Ese nawe utameze neza wowe hariya? Si ko mbona wabigize inama, mbona ari ibintu byoroshye. Hari ni ibintu byoroshye kuba nta mwana uri muri uru rugo, ni ibintu byoroshye kuba mpageze ngasanga atatetse. Ese nyine bari Ni ibintu byoroshye kuba mpageze Ese niba ngasanga atatetse, n'umwana ntabwo ajya saa kwitekeraho. 8 umwana Ese atararyama. ntabwo ajya kwitekeraho? None se mu gihe ntari mpari, ntabwo yari kwita ku bana nk'uko asanzwe abikora? Nimubaza icyabimuteye nawe. Mbese umuntu ufite amagambo nk'ayo, ndusha amagambo, yicaye mu ntebe yambaye imyenda yanjye, uzi amagambo yabwiye? Ubu se nahera he mbimubaza? Watumye n'agafilime kanjye Nashaka kagiye no kansiga mani, reka nsubize inyuma pe. Uzi ko adashaka no kumbwira ahantu umwana ari? Inarira hasi, ubundi wowe urumva wowe wajya ukamwishakira. Barambuza gushaka abakobwa nkawe. Ubundi reka nkubwize ukuri, ujya gusohoka muri uru rugo ku neza cyangwa ku nabi. Reka yanse. Ndabona ubabaje. Hano inyumvire. Ukwiye kureba. Ariko siko turi kumuvugira cyane ubundi. Reka ngufashe mabuja, reka Hari ngufashe. kuki uri Reka kumuvugira? ngufashe Byagenze kurira. bite? Ndira ndetse Reka nawe. ngufashe kurira pe, ndabona uri mu gahinda gakabije kumara umukozi yananiye umukozi. Hari ikihe kibazo? Nyumva. Ikindi mu buzima kabisa. Wamfashe ugasohora uyu mukobwa? Eh? Wamfashe ukamusohorera? Umuntu wambaye gutya njye kujya kumusohora? Si umwe mwabitangije se? Nje nsanga mwatangije urugamba, nze rwivangemo mbambe n'umutwe kuba nigenderaho. Sha, ni ukuri kw'Imana hano. Iki se? Wambara ugacana. Injya he? Mwigice nk'abagore. Injya he? Namwe. Urasohoka cyangwa ntabwo usohoka? Ntabwo nsohoka. Urasohoka cyangwa Ntabwo ntabwo usohoka? nsohoka. Erega kunzana byari byoroshye, ariko kunsohora muri uru rugo ahubwo wowe uzabisohoka. Cyangwa ufashe kujya kuzinga imyenda usoza. Nijye uri kubwira ayo magambo? Nijye uri kubwira ayo magambo? Ndikubwira ati Nijye uri kubwira ayo magambo? Urongera ndagukubita Uko kino kirahure. nakumena. Naribi, reka. Uko nakumena. Reka, nta kibazo tumenya nani, sibwo? Uzi ko nagukubita? Ko nakubashye Bikore. Ese wasinze, wanyweye iki? Hariyo wanguriye. Uzi ko wagira ngo wanyweye urumogi? Eh, muri iyi nzu habamo. Ngaho ca hano ku neza. Ijya hehe? Ijya Hano ku hehe? neza. Ijya hehe? Cishwa hano. Ese uramwirukana umujyana he? Nafate neza. Nagende n'imyenda yijyane. Ntayo. Se, Ntaho njya. Mbese si wowe wanzanye? Ese ijoro. Waciyeho hano ukagenda. Ijya hehe ariko? Wambara ukansohokera. Ntaho ngiye. Eh, ntaho ngiye. Abantu b'iki gihe barasaze. Haranditswe ngo muzumirwa. Mumubwirire azumirwa. Ese ntiwashyizemo gutera iriga? Ese nshaka kumirwa? Ni prank mwankoreye se? Basi ntimenye hari izina. Ntabwo nshaka kwivanga mu bintu byanyu, niyo mpamvu ubona njye natuje ko njye mbijemo mwese. Urumva ufite Twese imbaraga wadukora noneho iki? zo kunyirukana. Noneho baravuze ati ntabwo bivanga, turwane, utsinda undi aragenda. Aragenda se? Urashaka kunyirukana? None ubu uravuze ngo ushaka kunyirukana, nawe utsinda undi aragenda. Si abakobwa b'iki gihe mwabaye, uzi ko wasaze? Urabona ndi Uzi ko wasaze? Hano mu ivuriro ryose. Uzi ko wagira ngo wahagize indera, ahubwo ari wowe. Neze urugo rwawe. Duhamagare basi abayobozi baze bakujyane. Hamagara, nta kibazo. Ewe we Man, Ariko si murashyira mu matiku nyina n'ubu ngubu ntabwo muratikura mu rusoke. Ibyo washakaga wowe wagiye ukabyikorera ubundi. Njye mumbwira ahantu abana banjye bari, nambabarira mbwira abana banjye bari, umwana wanjye ari. Mbese waba umubindishije? Ujya kwa muganga. Nabuzera ye. Ujya kwa muganga kubyara, wigeze umbwira ngo tujyane? Ntabwo. None se bivuze ngo ngusigire abana? None gute usiga abana wibyariye, ahubwo umubyeyi? Uzi ko iyo ntarahamagara, uzi ko narahamagara bakaza bakakubaza ahantu bari. Ahubwo umubyeyi nkawe ubyara Ubwo abana bakubaza. akabasiga. Ubwo rero babashya. Ese hano kabiri kangahe njye nakagusigira abana? Urumva ari ubwa mbere naba mbikoze ku buryo nta mumusigira. Mbese byaba ku cyumweru, ari ku cyumweru. Wabagurishije? Ndimo nakwivana mu byanyu. Wabashyize. Njye nakubwira. Ariko uzi ko ntari nabikaze, uzi ko nahamagara. Badabaza umugabo wawe nawe uteye imbere, ntabwo nigeze mutera. Nyumvira. Noneho mufatanyije abana. Uzi ko nagukubita ukava hano uri ikimuga? Iki? Waretse kuntesha umutwe, waretse Wagira kunkora ngo mu wagira gute? Waretse kunkora mu bwonko. Kuki se ntabikora? Urumva ari ibintu bya danger. Mbwire mbe nigenda hakiri kare. Mwagiye muri Ushaka gukubita umuntu akava ari ikimuganga, uvuye ko njye ntahari. Mwagiye muri kagusoza umuntu. Baretse kunyaza ubwonko, nawe umugabo wawe ndarushya. Uretse gushyushya undi. Wajya ureka nabi. Ese kuki wabigize? Wajyaga kumushyushya nyine umutwe. Waretse kubigira imikino. Ntushatse kumushyushya umutwe nyine. Niba bakubwira ngo umushyushye umutwe. Waretse kubigira imikino. Njyewe urabona uyu muntu Ntabwo ntasaje. nagirimo ndafinyata. Agusaze nawe umusazi. Ubundi mwarwanye se bikagira inzira. Nibyo namubwiraga, imbaraga. Mufatane nyine mukubitane. Hari niwe uri Njye kuvuga. najya kwivanga mu byanyu se. Wagira ngo ni abanjye njyenyine, noneho nta kibazo. Simba se, noneho waba umumabuja mwisi. Ubundi ibintu ujya ubyaha utabireba, kuko nubireba Umunsi uzaza. umuvunisha buri munsi. Nganabyuka nkakoropa, nkajya gusasa, nkajya gutunganya aho Njyewe bakoreye usasira make-up, nkajya Usasirane. Nkajya kurera abana, umwe Usasira nde wowe? agasinzira, Nakubajije undi nawe usasira. asinzira. Abana. Kuva ryano nsasiranye? Ngiye mubwira abana ngaho nkakora imirimo ni myinshi. None se waje gukora iki? Wasohotse ugataha. Ese ntabwo agomba kurya isi nk'abandi bana? Wasohotse ugataha. Ntabwo agomba kurya isi nk'abandi bana. Ahubwo njya numva ngo hari amahoteli, ngo hajya ni amahoteli ngo muza gusinda, nanjye ndashaka Azagusohoka. kuzajya njya koga. Cyo kumukundira. Ndabona ibyanyu mubizanye. Nizere ko ujya Mukomeze kuzinga imyenda. muganire ibyo gusohoka. Nizere ko ujya kuzinga imyenda ukavamo, kuko shyushya umuntu umutwe pe. Tugomba gupanga tukisohokanira maze. Ni ukuri, uzi ko kuva nagera hano niyambariye ikanzu yonyine ngira ngo ndebe ko nanjye nawe umusore, none nganyuze. Siko nikubereye iyo myenda ariko. Ahubwo uzangurire n'indi. Uze kubwira nimero na nimero y'inkweto wambara, uze kuzimbwira. Ni ukureba, ariko ibibazo, reba igihe aba yagenda noneho akagenda. Erega nawe wasimuka bugereka kure, nawe ugira ngo ubwo wese ujyana ntibyakubera se? Byambera pe. Tugomba gupanga tugasohoka, tukajya kurya ifi. Mba n'ifiriti, njya numva ngo na mayoneze. Iyi n'agakoko burya Hano kararyoha. uvuze ngo iki? Hano uri kuvuga ngo iki? Ubundi kuki ubundi Hano uri kuvuga ngo iki? Uri kuvuga ngo Impamvu bavuga amagambo nyine nk'aya. Hano uvuze ngo iki nyine? Nyine amagambo. Njye numva Ndimo ndi kuvuga ndamubwira wowe. Ndimo ndamubwira impamvu. Ndi kuvuga wowe. Ndabaye. Urabona atari wowe nteza umukozi? Reba ibintu arimo kumbwira, nyumvira ibintu uyu mukobwa ari kumbwira. Ese wahereka urimo kumwiyenza? Si wowe. Hose njyewe iki se? Ibi Se bintu mwahereka. si wowe. Si muri sanze mo muratonga nangaha, njye ndimo ndamubwira impamvu yarimo kukubwira nabi. Ama chérie, nahereye kare nkwihanganye, sibyo? None aha ugenda uzinga ibintu byawe, nurangiza ucana ugenda, sibyo? Mu nyuma y'iminota 2 ngaruke wagiye, sibyo? Urumva ibintu ndimo kuvuga? Njya kumufasha. Amagambo yose ufite uyagabanye, sibyo? Uhite uca hano ugende. Wowe turaza kuganira. Ibyo mvuze nizere ko Ese turaganira iki? Tuganira nga byose Ibyo birangiye. mvuze nizere ko ubyumvise. Ubwo se turaganira, banza nyine unyumve nanjye ubwawe. Urimo gushaka kuvuga wenyine, ariko uri gushaka kuvuga wenyine. Natwe tugomba gusohoka, sibyo? Ubu ejo nta gahunda afite, ejo nta gahunda afite. Ejo uzitegure neza mu masaha mu gitondo. Reka dukore nimugoroba, mu masaha ya nimugoroba, ubundi kabisa tujye kwirira isi byose. Ariko n'ubundi naheza hisi, n'ubundi niyo nyayo. Siko biba bigomba kumera se? Nta kibazo kiba gihari rwose, ubundi rwose. Hano. Niyo mpamvu mba nkora Hano. mbikubwira. Nyumva. Kubaka amabuja wawe ntabwo ari byiza, urumva? So muretse akangira inama, nabikora nkishyura. Ntabwo aba ari byiza kubaka amabuja, si uguhemba se? Mwarangiza mugasohoka. Kuki se, kuki ugomba kumusuzugura bigeze aho ngaho? Rega nawe ntabwo. Mwarangiza mugasohoka. Dusohoka ariko kese. Kaza kubitekereza. Banza ngwino, banza wumveho gatoya, uri mwekeho gatoya, mugire inama muri kumwe. Hani, ngwino mwereke. Hani, urimo urambonera? Wabona ku kazi ke bamwirukanye, dore ko baragenda buri munsi. Ubu urimo urambonera ko? Wabona ku kazi bamuhamagaye aha, rega se dukora. Hani, banze kunyumva. Hani, hano mujye mundebera. Hani, ngwino nyine mwereke, ngwino hano mwe mubwire, ngwino mubwire, ngwino mubwire, ngwino mubwire. Navuze ngo iki? Ngwino mubwire. Kuki wicaye hano? Kuki wicaye hano? Reka mbaze wicarane muvuge rino jambo nawe ahari. Iminota 2 wambaye yarenze yiwe. Ngwino mubwire rino jambo nawe ahari. Ngaho caho, ngaho caho, caho. Ntabwo Arenze, caho. Ciao. Ntabwo ndagenda, ntabwo Uziko ndagenda. Ntukajye urwana ariko. Uziko Ntabwo ndagenda. Haguruka. Mubabarire, mubabarire. Ntabwo ndagenda. Hano. Mureke. Hari waretse kuntesha umutwe. Ubu impamvu Mwaretse y'umuhamagaye. kuntesha. Icara nyine tuganire hano. Mwaretse kuntesha Nyine icara. Basi nganirwa basi. Njye singanira namwe iki? Basi nyine. Nganira namwe iki? Nyine Mwaganiriye. nyine urabona nyine ibintu. Mwaganiriye. Nyine bazi imbere. Turashaka iki? Yari kuranga, dore nakamera hariya. Reka nkubwire. Ni ukuri kw'Imana. Ah, ah. Hani, reka nkubwize. Oya, ni black. Guys, noneho umugore rugombiye kwicana, umva ibibazo. Reka mbabwize. Oya, njye ntimuzambwire. Rwanda. Ni ukuri kw'Imana. Ni black. Ni black. Nabakubita. Oya, oya, ariko se oya, ni black. Ibyo ntibabitera. Hani, reka nkubwire, ni wowe, ni hani, reka mbabwize ukuri. Sha, reka mbabwire. Ah, ah. Hani, biri sérieux, ni ukuri kw'Imana, ngiye turaza guserera. Guma, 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 guma. Sha, reka Guys. nkubwize ukuri. So Ibintu ntimukayijye mukoze. muzinya cyane. Ibintu mukoze. Hano uziko uzatuma njye rimwe nkubita n'umuntu nkamumena umutwe. Ibintu bikomeje kubera ngo bazakubita umuntu wamena umutwe, nyamuntu utazamena umutwe. Guys, nkoze amahano, ariko nta kundi byomera, mubyihanganire, nawe mumbabarire. Sizirimo ibintu bikomeje kubera, mumbabarire, reka nze ubundi mbanze. Arakwica icyo. Ubu ngubu nta bujyame mu cyumba. Reka, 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 ngiye gushaka uburyo mbigenza, ubundi mukore subscribe, share. Like and comment, ubundi hayire rimwe. Rukundo wamiriye sanga n'ababandi bafite ibisebe bikeneye.